принимаю, впитываю многое, потому nta numwe ahangaha wigeze urokoka imirwano twahakoreye byari ikorwa by'ingenzi kuri twebwe kurambusha ya nyayo n'ibimodoka byacu byarasiraga kure tuhageze mu kanya n'ibifaru kugira ngo dukusanye neza makuru ya nyuma kubari bari gushya tubakureho inyandiko zaho bagomba kugaba ibitero shuma tubiburizemo vuba na bwangu uwo ari we wese uragerageza kwitambika iyi batayo yacu araza guhura n'uruva gusenya abasaga 104 ahangaha nibo bahica kandi amakuru aremeza neza ko abajyanywe ari inkomere nabo bakabakaba mu ijana ibyo ni bitwereka ko umwanzi turi kumunesha kandi turakomeza gukora iby'ingenzi atatekerezaga mu gihe cya nyacyo mu masaha make ari imbere Carlson ni agace karimo imirwano ikomeye ariko umwanzi ari kurushwa cyane n'umusada dufite wo mu kirere kuko uri kumurasaho bikomeye akabura uko agenda ikidufasha gutuma tumugota akabona inzira nto yo kunyuramo agenda abasigaye inyuma bakagenda bicwa gutyo kandi umwe kuri umwe bigatuma igisirikare cyacu kizamura morali ari naho twabagejeje ku mugezi wa Dnipro mu rukerera bikaba ngombwa ko dusubira inyuma h'ibirometero byinshi ngo tujye gutabara abasivile twari twasize mu mazi birabigenanye nuko umwanzi yari yateye atugose nawe Солдат, если ты увидишь моего папу, передай ему привет большой.